Intangiriro igice cya 15. Uhoraho aha Aburamu isezerano. Nyuma y'ibyo Uhoraho abonekera Aburamu aramubwira ati Aburamu we, ntukagire icyo utinya, ndinga bigukingira kandi nzaguha ingororano ikomeye. Aburamu aramubaza ati Nyagasani Uhoraho, kumpa ingororano bizamarira iki kandi ngiye kuzapfa bucike? Eliyezeri w'i Damasi niwe uzasigara mu byanjye kandi ari umwe mu bagaragu banjye. Niwe uzanzungura kuko nta rubyaro wampaye. Uhoraho aramusubiza ati ntabwo ari Eliyezeri uzakuzungura, ahubwo uzazungurwa n'umuhungu uzibyarira. Nuko Uhoraho ajyana Aburamu hanze, aramubwira ati tegereze ziriya nyenyeri ziri ku ijuru, urabona ushobora kuzibara se? Urubyaro rwawe niko ruzangana. Aburamu yizera Uhoraho, bituma Uhoraho amubara nk'intungane. Uhoraho yungamo ati ni jyewe Uhoraho watumye wimuka mu mujyi wa Uri mu Bakalideya kugira ngo nguhe iki gihugu ho gakondo. Aburamu aramubaza ati Nyagasani Uhoraho, nzemezwa n'iki kuzakimpa? Uhoraho aramusubiza ati nzanira inyana imaze imyaka 3 ivutse, n'ihene y'imyaka 3, n'isekurume y'intama nayo y'imyaka 3, hamwe n'inuma 2. Aburamu arabizana byose abisaturamo kabiri, ibisate bimwe abitondekanya iburyo ibindi ibumoso biteganye, ariko inuma ntiyazisatura. Bigeze aho inkongoro ziza kurya izo nyama, ariko Aburamu arazirukana. Izuba rigiye kurenga, Aburamu afatwa n'ibitotsi byinshi, ariko aza gushigukira hejuru, ubwoba buramutaha. Uhoraho niko kumubwira ati dore uko bizagenda. Abazagukomokaho bazasohokera mu gihugu cy'amahanga bakimarimo imyaka 400 yose, bazafatwa nabi bakore n'imirimo y'agahato. Ariko nzahana igihugu kizabakoresha agahato, hanyuma bazakivamo bafite ubutunzi bwinshi. Naho wowe uzisazira neza, utabaruka amahoro, bagushyingura uko bikwiye. Abazagukomokaho nibamara ibisekuruza 4 muri icyo gihugu, bazagaruka ino. Icyo gihe ibyaha by'Abamori bizaba byararenze ihaniro. Izuba rimaze kurenga hacura umwijima, nuko haboneka icyotero gicumbeka n'ifumbi igurumana binyura hagati ya bya bisate by'amatungo. Icyo gihe Uhoraho aha Aburamu isezerano agira ati nzaha abazagukomokaho iki gihugu cyose, guhera ku mupaka wa Misiri kugera ku ruzi runini rwa Efurati, ahatuwe n'Abakeni n'Abakenizi n'Abakadimoni n'Abaheti n'Abaperizi n'Abarefa n'Abamori n'Abanyakanani n'Abagirigashi n'Abayebuzi.